Guys, turabashoje cyane, twizere ko mumeze neza, by'umwihariko abakunzi ba Instox Media. Twizere ko aho muri hose mugiye mumeze neza mu ntara zigiye zigize igihugu, ariko kandi n'abantu muba mwaricumitiye kureba ukuntu hanze byifashe, twizere ko mumeze neza. Hanyuma rero nta kindi ndakora, mu izina rya bagenzi banjye tubanje kubashimira by'umwihariko ubufatanye muri kutwereka, ubu navuga ngo ubunyangamugayo cyangwa se ibitekerezo muri kuduha nk'abafana bacu. Hanyuma rero ntabwo ndavuga byinshi uyu munsi, ni ibyo ngibyo. So rero mwabibonye ko natari njyenyine, ndi kumwe n'umukobwa, nanjye ntabwo muzi, ubwo aratwibwira. Ndi kumwe n'umukobwa, araje twibwire, hanyuma dukomerezeho nk'ibisanzwe. Ok, urakoze, merci. Je m'appelle Berenice Umutoniwase. Murakoze, nitwa Umutoniwase Berenice. Nanjye ndi umukunzi wanyu. Naje hano nyine ngira ngo dukorane ikiganiro. So, ku bindi birambuye baragenda batumenya. Nk'uko mwabyumvise rero, ni Uwase na Joy. Ntabwo nzongera kwivuga izina rya kabiri, ubutaha nivuze irindi zina umuntu arambwira ati utamufite, ariko amazina Joseph Tumira hamwe na Uwase nk'ibisanzwe tugiye kuganira. Hanyuma rero tugiye kuganira kuri topic ivuga ngo: ese nka kuriya abakobwa tuba tutari mu rugo, ababyeyi bakaduhamagara cyane, sibyo? Bakaduhamagara cyane mu gihe ugeze aho ugiye, cyangwa se mu gihe warengeje igihe utahira, ukabona umubyeyi araguhamagaye. Ese kuriya ni urukundo baba badufitiye cyangwa ni ukutatwizera? Uwase, urabyumva ute wowe? Oh, njyewe nyine uko mbyumva bitewe n'ababyeyi banjye, njyewe ni ukukwizera, kuko hari ababyeyi baba baduhangayikiye pe. Hari ababyeyi baduhangayikiye, ukava mu rugo tunyura mu mihanda, kandi nawe urayibona muri iyi minsi hasigaye hari impanuka nyinshi, ukava uva mu rugo uvuye uri kuri moto, bakaba bafite ubwoba ati: "Umwana wacu baramutse babaye bamugonze, ameze ate? Aho aratekanye? Ese ubu yariye? Mbese yabonye icyo kunywa? Mbese aho yagiye yahamenye?" Nyine akaba ari ibyo bintu umubyeyi wese afitiye igishika, rero bigatuma akomeza kuguhamagara akubaza: "Mwana wawe wagezeyo? Mejo ugezeyo?" Buri kanya nyine akubaza gutyo. Njyewe mbona ari impungenge, ntabwo ari ukutatwizera. Ngewe ukuntu ndi kubyumva, wenda bazatubwira muri comment ukuntu ibintu bimeze. Ntarumva ndi ku mpande zose, nta ndi bufate uruhande rumwe, ariko hari uruhande, hari ababyeyi, kubera ababyeyi bagiye batandukanye b'abana, hari umubyeyi ushobora kuguhamagara akavuga ati: "Wowe Joy," cyangwa se "Ndaguhamagaye bitewe n'uko nakwizera." Yego. Ababyeyi bose ntabwo baba batwizera, cyangwa se ntabwo baba bizera abana babo. Buriya ku mubyeyi ukora akantu kamwe gusa, sindi burivuge twe, sindi bukavuge, sorry, twese tuba dufite amakosa. Hari amakosa amakosa dukora atandukanye. Cyangwa se tuba dutandukanye. Hari agakosa ukora kamwe, aka umubyeyi agahita agutakariza icyizere, ntiyakujugunya kuko aba yarakubyaye. Umubyeyi agahita agutakariza icyizere, hanyuma akavuga: "Se ko akoze kiriya, noneho nyuma ya biriya azakora ibingana gute?" Ese ubundi ubwo umubyeyi ugutakariza icyizere bitandukaniyeho no kuguta? Ntabwo aba agutaye. Kuguta ni cya gihe baza bavuga ati: "Wowe se nguciye mu muryango wanjye, sinzongere kukubona." Jyewe umuntu wanakarije icyizere yari asanzwe anyizera, bimeze nko kubona aza kubera iki cyangwa gute. Umubyeyi, njyewe Mutoni menyereye kugenda, mama nawe anyiva mu rugo: "Mwana, wabonye moto?" "Oya, ntabwo ndayibona mama." "Ndayibonye." Mu kandi kanya: "Umwana, wageze ku ishuri?" Ati: "Yego, nageze." "Wageze ku isoko?" "Yego." "Ibyo wari ugiye kureba wabibonye?" Nkamubwira ati: "Nabibonye," cyangwa se: "Sindabibona." Ati: "Gira vuba." Ariko noneho nagutakariza icyizere, byenda nari imenyereye mu buzima, nari menyereye guhamagarwa buri kanya, ntibizongera kuba. Mbese ubwo uri kumva nazarwara ahubwo depression, nkamera nk'aho banaye, ahubwo ngatangira no kwiheba. Ahantu bitandukaniye, kugira ngo ibyo bintu byose umubyeyi wawe yagukoreraga ukomeze ubibone, ni ukwitwara uko witwaraga mbere y'uko ubibona. Nanjye navuze ngo iyo uri umwana ugakora ikintu kimwe gusa, urugero ni urugero ngiye gutanga, ngewe Joy banziho nk'umwana mwiza iwacu ukora ibintu bigiye bitandukanye. Bashobora kuba banziho nk'umwana ugira amahane. Bibaho ko umwana avukana amahane, ariko ntabwo banziho kwica, sibyo? Icyo gihe rero kugira ngo ubyumve. Icyo gihe rero nimpindura imyitwarire, iwacu bakamenya ko nica, sibyo? Ese rwa rukundo mama wawe na papa wawe n'abavandimwe bawe baguhamagara, ugeze he, imvura ikunyagiriye he, wabonye imodoka, wabonye moto, nirwo bazakomeza kuguha? Ntabwo bazakomeza kuruguha, ariko barashobora gukomeza kuruguha, ahubwo bakakugira inama, bakakubaza n'impamvu yaguteye gukora icyo kintu wakoze. Uzi ikintu ahubwo bagukorera? Wakomeza bakagukorera ibyo bari basanzwe bagukorera mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko uri umwana wabo. Ariko ndahamanya n'umutima wanjye ko 100% bizeraga Joy hari buveho 50, hagasigara 50. Ahubwo ni 60, harasigara 50. Kuko nyine ya 40 abagendeye mu cyaha nakoze ntibiri bwuzure, kandi cya cyizere bamanuye bakagabanya kiri bumanukane na za keya zose bamaga, bame noneho keya zingana n'umubare w'icyizere bari kumva. Cyane. Icyo kintu uri kucyumva? Ndi kucyumva. Rero niyo mpamvu navuze ngo ku babyeyi bamwe, mu buryo bumwe cyangwa ubundi, tugiye tubyarwa n'ababyeyi batandukanye. Hari umubyeyi ushobora kuguhamagara akakubwira: "Joy, Joy, ugeze he?" kubera ko atakwizera, bitewe n'imyitwarire yatangiye kukubonamo, cyangwa se bitewe n'uburyo muri wameze, n'uburyo yakurezemo, n'uburyo yakubyayemo, n'imiryango tugiye tuvukamo. Hari n'undi ushobora kuguhamagara, iyo ni imiryango ibiri itandukanye. Hari n'undi muryango hashobora kuvamo umubyeyi uguhamagara: "Joy, bitugezeho," ibintu n'ibyo ari urukundo, bitewe n'uburyo bakubyayemo, bakurezemo, ugendamo, bitewe n'ibyo ukora. Sinagushubije? Wansubije, ariko se reka nkubaze, Kumvikana kuguhamagara gutya, ubundi umubyeyi utakwizera yaguhamagara? Oya, mubyeyi utakwizera ntabwo yaguhamagara. Sinzi, wenda bazatubwira. Ariko buriya umubyeyi wagutakarije icyizere, iyo uvuye mu rugo ashobora kukubwira ati "Mwirirwe," ariko ntabwo ashobora gupfa kuguhamagara. Buriya uzana aguhamagara cyane cyane biba ku bakobwa. N'iyo twese nk'abakobwa dufite isaha tugomba kugerera mu rugo ntarengwa. N'iyo irenze uri i Remera, uravuga ati "Nahuye na embouteillage." Uhuye na embouteillage, cyangwa se ikintu wari wagiyemo cyatinze kurangira. Byabaye ngombwa yuko utinda. Ati "Ndi kuza." Ubwo nabwo iyo uvuze ati "Mu isaha ndaba mpageze," ntuhagere, nibwo baguhamagara. Ariko mbere y'aho, umubyeyi utakwizera ntabwo yapfa kuguhamagara. Ntabwo aguhamagara. Wapi. Ntabwo aguhamagara pe. Hanyuma se reka nkubaze, ubundi wemera ko kuriya ababyeyi baduhamagara ari urukundo baba badufitiye? Njye ndi kugenda ku mpande zose, biterwa Uri biterwa kuvuga n'ababyeyi abo yuko aribo. Uri kuvuga yuko hari abaguhamagara kubera kugukekakeka? Biterwa n'ababyeyi abo aribo. Njye ndavuga ku miryango ibiri. Uvuka mu muryango wa papa wawe na mama wawe, sibyo? Nanone ukavuka mu muryango wa mukaso na papa wawe, sibyo? Iyo ni imiryango itandukanye. Hari umubyeyi ushobora kuguhamagara kubw'urukundo, kubw'aguhangayikiye uri umukobwa mu rugo. Hari n'undi ushobora kuguhamagara kubwo kwiyerurutsa. Kwiyerurutsa. Ku buryo umugabo nataka abaza: "Se papa runaka, Mutoni wamuhamagaye?" Ati "Yego." "Ageze he?" "Ataraje." Kugira ngo naza gutaha, nabaza umugore ngo kuki utampamagariye umwana, atabura ikintu avuga. Urumva aho ngaho haba harimo ikibazo. Hari ukuntu umubyeyi aguhamagara bitewe n'ababyeyi bari bo, sindi bubavugeho, ubutaha twabavuze. Hari ababyeyi baguhamagara ari ukwiyerurutsa, kugira ngo papa wawe, ubwo aho ngaho nahise mbikubitiramo cyane cyane kuri ba mukase. Ubwo abo ngabo ntabwo ari umubyeyi wo mu nda, ntabwo ari mama wawe. Ariko baba ari ba mama bacu. Oya, baba bato ni abarezi. Oya. Oya, aho Mbabarira. ngaho ugiye kubivuga nabi wa mukobwa we. Oya, ntabwo ari Uriya ukubivuga nabi. Uriya ntabwo ari umurezi, kuko si umwarimu. Uriya bavuga ko ari umubyeyi wa kabiri uza yunganira uwakubyaye, ariko nawe yitwa umubyeyi, koko iyo ugiye wenda kwivuza, cyangwa se ugiye nko gufata indi serivisi, barakubaza ugira mama wawe, kandi uravuga ngo uramufite. Ah, yasha. None se sibyo? Ntabwo None se reka nemeranya nkubaze ikibazo nawe. kimwe, reka nkubaze ikibazo kimwe. Tugiye gutanga urugero rukomeye, ariko wihangane. Aka kanya mama wawe na papa wawe havuyemo umwe, ugasigara na papa wawe cyangwa mama wawe, reka tuvuge ugasigara na mama wawe. Aka kanya ugiye kwaka serivisi. Bisaba yuko hari buzemo umugore n'umugabo, hari buzemo papa wawe na mama wawe. Mama wawe yarishakiye undi mugabo, wavuga ngo na papa wawe ugira? Njyewe se? None se uwambyaye aba ahari? Navuga ko adahari. Gute Navuga se ko kandi adahari. ahari? Ntabwo ari amaraso yanjye, ntabwo ari amaraso None se yanjye. wemera ko uri Ntabwo umugabo? nakwemera yuko umuntu mama yashatse akubera papa wawe. Oya, arashobora kumbera, ubuse namwita ngo iki? Umufasha. Uriya uzi ko Ntabwo uriya yambera mugabo, papa uriya mugabo wanjye. iyo yinjiye mu muryango, guhera kuri we n'abo muvukana bose bahita bamwandika kuri uriya mugabo ko ari we papa wawe. Ntabyo nemeye. Njyewe ntabwo bamunyandikaho ngo mbyumve, nta nubwo nabyemera. Rero niko biba bigomba kugenda. Ntabyo nzi. Rero ikintu nashakaga Ndabihakanye. kuvuga, urwo ngurwo rwa rugero nguhaye, ukomeze ubihakarire akazi kawe. Ndabihakanye. Aho ngaho urugero ni urugero nari nguhaye. Nashatse kuvuga ko ba mukadata ashobora kuguhamagara ati: "Joy, ugeze he?" mu rwego rwo kwiyerurutsa, kugira ngo musa naza gutaha akabaza ngo: "Umukobwa wanjye ari hehe?" Umugore niwe nanze urugero, akavuga ngo: "Umukobwa wanjye ari hehe?" Ari buze kuvuga ati: "Namuhamagaye, ari kuza." Icyo gihe amahoro mu rugo, agataha. Noneho hari n'undi mubyeyi wa nyawe ugukunda aguhamagara ati: "Joy, Joy, ugeze hehe?" mu rukundo rwinshi rutarimo uburyarya tuba tuziranye n'ababyeyi. Abo babyeyi ariko baba hakeya, abo babyeyi baba bakeya. Umubyeyi uje mu muryango wanyu atarakubyaye, akaza agufata nk'umwana we, biba hake. N'ababyeyi bafite iyo mitima nabo ni bake. Ibyo byo turabyemeranyaho. Ababyeyi bafite umutima baba hake, ariko kandi hari ikindi kintu twirengagije mu miryango tuvukamo, umugore n'umugabo. Hari umuryango uba wishoboye, hari n'undi uba umuvinga uri hagati. gakeya, hari n'undi noneho wa nta kigenda, sibyo? Yego. Uwo muryango iyo uwuvukamo, biragoye ko uzabona keya zose 100%. Yego. Urabyemera? Ndabyemera. Hari umuryango ushobora kuvukamo, wagira Imana ibyo bijumba ukabibona, keya ziba ari izo. Wagira Imana icyo gikoma ukakibona, keya ziba ari izo. Ariko ntuzavuga ati: "Joy, ndacomotse, ngiye Nyabugogo," ngo urindire ko iwanyu baguhamagara. Uwo mwanya ntawo baba bafite. Yego, ibyo ngibyo ndabyumva, ariko umuryango ukize, urumva kenshi iyo umuryango ukize cyane, ababyeyi kugira ngo babonere abo bana babo imyanya nabyo biba bigoye, kuko usanga abo babyeyi bakize cyane, usanga baba bafite akazi kenshi, usanga bafite akazi kenshi, bafite n'inshingano bafite kwitaho, bitewe n'ibyo umubyeyi wawe akora. Ugasanga umubyeyi yibera hanze kuva umwana akivuka kugera umwana agize gute, ashyingiwe akagenda. Ugasanga abo bana n'iyo miryango nyine, ugasanga si ndabigusobanurira gutera, ugasanga abana nyine bakuze batabona mama wabo cyangwa se batabona papa wabo, bitewe n'ako kazi bafite. Ugasanga nabo ni ba bandi bakuze bakazajya nyine, kubera ko batabonye urwo rukundo rw'ababyeyi, bakazajya bahangayikira abo bana babo, kuko baba bavuga ngo: "Twebwe urukundo tutahawe n'ababyeyi cyangwa se keya tutahawe n'ababyeyi, twebwe umwanya dufite reka twite ku bana bacu," kugira ngo batazajya bibaza ibibazo nk'ibyo twebwe twibazaga. Hanyuma imiryango ikennye iri hagati na hagati, ngo tuyifatanye n'ikennye. Aka ni abantu bagikennye babaho mwana. Badafite ubushobozi basi. Babaho se? Babaho. Abantu ko Nyine. bakuye amaboko mu mufuka, hari igihe uriya Babaho. musaza atabivuga. Bakuye amaboko mu mufuka se hari abakuye amaboko mu mufuka Bikanga. bakabura aho bayakuriramo ngo bakore? Ntabwo ubyemera. Bakanga kuvamo se, wari wabona amaboko yaheze mu mufuka? Oya, ufite kuyakuramo ukabura aho ukora cyane. Nkawe? Oya cyane, oya, oya, oya. Ajya amaboko yanjye yambereye ipfabusama. Oya, ibyo ngibyo byo biriho cyane, biriho cyane, kuba umuntu yashaka gukora ariko se abona ahantu akora. Urumva ko umuntu yatekereza imishinga myinshi mu mutwe ariko akabura supportive, sibyo? Aho aka kanya nkibaza, hari abantu tugiye dufite imyumvire imeze ite? Ivuga ati buriya mama wawe aguhamagara 7 ku munsi wagiye ahantu ntabwo aba akwizera. Oya, abakwizera nako biterwa n'umubyeyi. Nanone bigaterwa n'umwana erega. Bikanate Nuko aba atakwizera kubera ko buriya iyo abizi neza ko ahantu wagiye utamubeshye, bizi neza ko ari bubi, ndumva guhora ahamagara izo expectation. Kereka iyo usanzwe Oya, umubeshya. hari ababyeyi baba baduhangayikiye, inshuti zanjye. Hari ababyeyi Ubwo baba ababyeyi bacu bataduhamagara nibo baduhangayikiye. Ubwo nyine abo Oya. badahamagara cyane ntabwo baba babahangayikiye. Kubera iki? Ariko hari n'akandi kantu mvumbuye, hari ukuntu umubyeyi wowe adahamagara nyine, ihangane. Yego, baba barashyize muri Ni ko baratereye iyo Bareka babwire. Bararebye babona yuko nta kizavamo. Bararebye babona yuko babahamagara bakabihorera, rimwe banabahamagara bakabakupa cyangwa se bakanabihorera. Cyangwa bakabona nta cyapfaga. Nta n'icyavamo. Nanjye ubwo buriya iyo Batereye. iyo utamwitabye nibwo akureka, cyangwa iyo utamwitabye nibwo aguhamagara kurusha. Nibwo aguhamagara kurusha, ahita avuga turi mu bice. Nyine nabo abo mwebwe ntabwo babahamagara, impamvu batabahamagara zirahari. Nuko turi abahungu. Rata. Oya, ntabwo ari ukuba muri abahungu, ahubwo ni uko mwabaye ibirara, mwabaye ibirara. Ni abakobwa badahamagara iwabo. Abakobwa ababyeyi badahamagara abakobwa babo. Amana, njye ntabwo mbizi. Hari n'akandi Ntabwo kantu mbizi. navumbuye, hari n'akandi kantu navumbuye. Nk'urugero, giti mu jisho. Giti mu jisho. Oya, icyo giti namwe mukihoreye kigakora mu jisho kikatubabaza. Giti mu jisho bajya guhamagara kiri. Giti mu jisho ntago ajya amamagara. Ko wishyizemo mwana we giti mu jisho, icyo giti kitakwica mu maso tubyihorere. Giti mu Bya giti mu jisho. jisho. Natwereke ayo makuru na mama we ryari niba yamuhamagaye uyu munsi. Ntabwo yigeze amuhamagara, nta nubwo azahamagara. Ni njyewe mwari muri kuvuga? Oya, ntabwo ari wowe. Hehe. Ko muri kuvuga ngo ntabwo yigeze amuhamagara se, ninde uri hano? Ntabwo ari wowe, giti mu jisho twebwe. Turabajije. Ni urugero twe Tugiye twatanze. kureba wowe baguhamagaye uyu munsi ababyeyi bawe cyangwa ntibaguhamagaye? Njyewe bamuhamagarira iki? Bamenya aho uri. Bamenya aho uri kandi ntahababwiye. Aha. Okay. None se Oya, witoze. Cece. Impamvu bataguhamagaye barakwizeye. Tone mbanze nkubwire akantu ndatamusubiza. Mvuye mu rugo saa 7, ubu ngubu turi saa ngahe? Kandi nababwiye ngo ngiye nababwiye ati ngiye mu kiganiro. Turi kuri kotingi ikiganiro saa 9. Nababwiye ati ngiye mu kiganiro kimara amasaha 3. Barakwizeye. Barakwizeye. Vuba vuba. Ntabwo bahamagara mu kiganiro. Baguhamagaye bakubwiye, bakubajije ko twagezeyo. Ko twagezeho kandi ntabira amaguru. Nta mpungenge bamufitiye. Nta mpungenge wabyumvise, nta Ikize. mpungenge bamufitiye. Njyewe mva Nta na mubwire. keya bamuha, ntabwo bashinzwe kuba bamenya ngo umwana wacu yageze. Ngo nta keya bamuha, reba ukuntu. Yewe, amakeya Gahita muhamagara. Bafite kumenya niba nta mutashye. Ugiye Ugahita ujya mu kiganiro kuki utamakeya. Bibwira ngo kuki mutambajije aho nageze? Ngiye kubabwira ati aka gasuzuguro ndakahanze. Oya, oya, ako ntabwo ari Umva nyine hari akandi kantu nari ngiye kubabwira. Buriya hari ukuntu ababyeyi nabo sinjya mbamenyera. Umubyeyi, cyane cyane ababyeyi b'abamama, ashobora kukureba ugakora ikintu akakwihorera, sibyo? Aka kamwe urugero, ushobora kumubwira ati ngiye i Remera, akakwihorera, kandi ubwo ugiye he? Nyabugogo. Yakuvumbuye. Ceceka wumve mani, buriya ababyeyi sinjya mbamenyera. Ababyeyi mushobora kuba muhagararanye gutyo, ukamubwira ngo ugiye i Remera, mweje mundi mwaba muri gutera joke, akakubwira ngo ariko warambeshye, ntabwo wari wagiye i Remera. Mani, hari ababyeyi. Ababyeyi tekinoloji zaraje, chéri wanjye. Oya. Zaraje, barashwakinga, bafite no Urumva gushwakinga bakamenya urumva ahantu. Urumva arata akakwihorera. Si umubeshye rimwe si akwihoreye, si umubeshye kabiri, gatatu si akwihoreye, ubwa kane ugenda ibintu bigenda bimanuka pole pole, akakwihorera, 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 noneho ukazajya ubona niba yaguhamagaraga aguhamagara kabiri ku munsi, noneho ugahita ubona nimba ataguhamagara Ese reka atangiye nkubaze. kuguhamagara. Reka nkubaze gatoya, ubundi wowe kuki ushaka ko umubyeyi wawe aguhamagara, wowe uramuhamagara? Wowe uramuhamagara? Muhamagara nyine. Urumva noneho za keya nta nubwo zikiri ngombwa ko zitwa keya. Wowe Ni magirirane. Oya, wowe uramuhamagara, wari wafata telefone Bari keya rirangana. Hoya, ushobora kugera nk'i Remera ukamubwira ati ngeze i Remera, sibyo? Ati ngeze hahandi, ugakora ibyo wagiye gukora. Kandi wambwiye ntabwo umuhamagara. Njyewe ngenda muhamagara ku giti cyanjye, nubwo turi mu kiganiro. Njyewe mama muhamagara gatatu mu cyumweru. Gatatu mu cyumweru? Mbivugira koko mama wanjye nitubana. Hanyuma iyo we wagiye, iyo ugiye ahantu uramubwira? Uramubwira ati mama, Iyo nagiye, sasa rero ndagiye ahangaha. Iyo ngiye ahantu, njyewe iyo ngiye ahantu mbibwira sister wanjye kuko niwe tubana, siko bimeze. Gusa ahantu ushobora kubwira mama arahazi, arabizi ko ndi mu kiganiro. Muhamagare twumve. Muhamagara se mubaze? Oya, baba mu kiganiro, arabizi ko navuye mu kazi mwaza mu kiganiro. Oya, muhamagare umubwire uti. Ariko muhamagare mubaze iki? Ntabwo biri. Ntabwo biri ngombwa, ariko arabizi. Kutubeshya. Arabizi, ntabwo ari kubeshya. Ibi ni ibintu maranye igihe, man. Ni ibintu maranye igihe. Rero iki kiganiro tugitegura ntabwo twari tukimaranye igihe. Njyewe nijoro nabuze ati ejo nzajya mu kazi, ariko ninkavamo nzajya mu kiganiro. Ntimusigire ibiryo, nzajya mu kiganiro. Ntitusigira ibiryo se nje nariye? Ntabwo nanariye ariko. Barate inshuti yanjye nyine, wowe Ariko nariye. Niba ushaka ko umubyeyi wawe aguhamagara, sibyo? Ugashaka yuko umubyeyi wawe ahora aguhamagara, nawe muhamagare. Kandi muhamagara gatatu mu cyumweru. Umubwire uti rero Buri mama, munsi ntabwo rero byakunda. papa, hano hantu ndahagiye, sibyo? Ubwo ngubwo ninza kugeraho ndaza kukubwira. Nugerayo umubwire mama ahantu nagezeyo. Mbese urabona bimeze bityo, mwana wanjye, akubwire. Ariko Ntugire akantu ujye gusura umuhungu, wahamagara mama wawe. Jewe se ntabwo nari nagiye kumusura, ntabwo nzi niba namuhamagara. Ntabwo Ubwo ngubwo urajya gusura. Wajya. Nta muhungu n'umwe nari najya gusura. Ubwo ngubwo ninjya kumusura Uzamenya. nzabimenya. Oya, nzamenya niba ndi bumuhamagare cyangwa Azabimenya yageze hano gusa. Araryoha. Oya, azabimenya. Wumvise ukuntu avuze? Yarahembwa mwipima ubabwire, azabimubwira yageze ngo buriya azabimubwira. Nzabimubwira, nzamuhamagara ati rero mama, wa muhungu nanjye ubundi si bwo ngo nagera igihe cyo kujya gusura uwo muhungu, urukumva naba nkundana nawe mama ataramumenya cyangwa mu rugo bataramumenya. Ariko wamuhamagara wageze. Njyewe oya, ntabwo byashoboka, njye ntabwo byashoboka. Wicaye mu rugo iwanyu, Eh. abo bitunganyije, mwana wanjye ugiye he? Ngiye gusura umuhungu. Oya, ngiye gusura umushuti wanjye. Oya. Umushuti ariko w'umuhungu. Ngiye gusura umuhungu. Ngiye gusura umushuti w'umuhungu wanjye. Baravuga Ushaka no kubeshya. baravuga ngo ngiye gusura umushuti wanjye, ngo yego, niko bavuga. Kandi utajya ubeshya iwanyu. Eh? Utajya ubeshya iwanyu. Nyine kandi ugiye gusura umushuti wawe, none se hari kitamuvuga ngo ni umuhungu? Ari inshuti yawe se? Oya, njye ntabwo nshaka kuvuga ngo umushuti. Eh, ngo ugiye gusura umuhungu kandi yakubwiye, ariko nawe uravunana, bro. Nawe uramvuna. Yakubwiye ngo Najya gusura umuhungu Aha. mama atazi yuko uwo muhungu dukundana? Oya. Byashoboka. Oya, njye ntabwo byashoboka. Ceceka rata bikuvuna, ceceka rata bikuvuna. Wabashubije, yakubwiye ngo urumva buceceke, yakubwiye ngo nabimubwira nagezeyo. Ariko urumva ko ibintu birumvikana ko rwose Narakubiye ndagaze. No kumva ugiye kuvayo ni ibintu byumvikana. Reka njye mubaze. Njyewe nzagenda ngereyo. Ngo nzabimubwira. Ngereyo mwicare, niba ari ikintu cyo kunywa nyinywe, hanyuma mbone nahamagara mama. Ubundi wahamagara ngo mama, naragiye gusura Musa. Wa muntu uvuga ati nzeba yageze. Yanze ari umuhungu, nari nzi ko ari umukobwa. Nasanze ibitsina byahindutse. Nzeba rigeze. Oya. Rero ujamukatiye. Okay. Oya. Ikiganiro Uranyishe kariya kantu. Ngo Ngo nzabimubwira, ngo urageze. Nzabimubwira, Nageze. nzamubwira. Oya, azabanza ajyeyo arebe ukuntu byifashe, ukuntu bimeze, niba ari ibibazo. Hari ukuntu ushobora kubwira umubyeyi wawe, ukamubwira uti: "Rero ngiye gusura umuntu w'inshuti yanjye." Sibyo? Bamuhamagaye, ngiye gusura inshuti yanjye turigana. Yego, umwana wanjye genda. Ibyo ngibyo ntaho bihuriye na ngiye gusura umuhungu w'inshuti yanjye. Abo ni abana babiri batandukanye. Niba batabatandukanya, byaba ari uburenganzira bwawe, ariko baratandukanye. Ubwo rero niba Bameze ugeze nk'ababana. Niba ugezeyo ugahita uhamagara: "Mama, bimeze bite? Umwana wanjye, ya nshuti yawe se wayigezeho?" Ni musa. Yego, yageze. Se ni umuhungu cyangwa umukobwa? Ubwo Nagezeyo yabaye umuhungu, bavuye numva ari umukobwa. Oya, bose nk'ababana. Mugahita uvugane. Igisimenti cyo kigezweho cyane, sibyo? Abana bagiye bavaga ku ishuri bakabwira mama wabo bati: "Tugiye kwiga sikuru ku gisimenti." Urumva? Umubyeyi ati: Haba ikigo. Umubyeyi uramurenganya, sibyo? Abana bakambara imyenda ntibambaye inifomo, nyine bakambara n'inkweto neza neza cyane, bagira n'amakaye. Urakumva? Ubwo impamvu nshaka kubivuga, ndaza kuganisha aho ushaka kuvuga ati nabona kuri mama yawe ni iyi. Noneho abana Nakubwiye, namubwiye. Kwiga ku umunsi umwe haza umubyeyi, aza gusura uwo mubyeyi, abana be bagiye ku gisimenti ngo bajye kwiga ku, ati: "Se abana rero bajya kwiga ku gisimenti?" Ati: "Reka reka reka, ku gisimenti hehe?" Ngo nyine ngo abana banjye ngo umunyeshuri utuye ku gisimenti ngo abigisha kuru, abafasha kwiga. Urumva? Ati: "Umubyeyi kandi njye narabihuriye, kuko waravuga ngo ni ku gisimenti biga." Urumva rero ntabwo ajya kubakurikirana cyane. Ubwo umubyeyi avuga ati: "Mbamubwira ku gisimenti ni ahantu hagezweho, haryoshye nimugoroba, haba amashuri." Urukumva? Abana nabasuye rero, nawe rero nshaka kuvuga ngo muri tange umubyeyi wawe. Oya, nakubwira ko nawe nagenda, nabundi nagera igihe cyo kugenda gusura uwo muhungu dukundana, mama abizi. Mbona muhungu mufite mukundana? Eh? Nta muhungu mfite dukundana. Reka dusoza ikiganiro cyacu. Ugomba turaza kumenya ko iyo ugiye kumusura Oya, ntabwo nakubwiye ngo ntabwo nari nagenda kumusura, ariko nabikubwiye. Arahari? Ariko uramufite? Eh, Arahari. uwo dukundana arahari. Iwanyu baramuzi? Iwacu baramuzi. Iyo ugiye kumusura kandi bamuzi. Ceceka, ceceka! Urabizi ko atajyayo, urabizi ko atajyayo. Kumusura ntabwo kirajya. Urabizi ko atajyayo. Oya, ntabwo nari najyayo. Umuhungu bakundana, data. Atazi iwanyu? Inde? Umuhungu. Yego, Kandi arazi. musura arwaye. Data, umuhungu mukundana aziranye n'iwanyu? Ameze nka Musa. Mwagabanye. Umuhungu mukundana iwanyu baramuzi? Oya pe, ibyo bintu nimubishyire mu Nyine iwanyu baramuzi. Tubwire. Uzibeshye kuri abana ikintu na Turi kimwe. kuri kamera. Baramuzi cyane, bamuzi. Umuki? Umuhungu mukundana baramuzi? Yego, Iki baramuzi. kiganiro uzakereka iwanyu. Umva, ubu ngubu bakibonye, ahubwo tugire Uramuzi, baramuzi. Iyo ugiye kumusura n'uwo munsi nabo baramuzi. Oya, ntabwo nari nagenda kumusura, ntabwo najya kumusura. Iyo mugiye guhura? Iyo tugiye guhura, nta nubwo twari twahura, ntitwari twahura. Ahubwo hari ukuntu Ntabwo ahari, ntabwo ari ino. Ni umudiyasipora? Ni umudiyasipora, chérie. Wo muri Kenya? Oya, ntabwo ari uwo muri Kenya. Mu Burundi? Oya. Muri Zambia. Ni uwo muri Australia. So hari ikindi mushaka? Ikiganiro kirarangiye. Australia. Ikiganiro kirarangiye. Joy, tubwire umukunzi wawe. Rimwe, kabiri, Babwire umukunzi wanjye ni Yesu. kane. Yes. Sawa, murakoze. Nawe atazabona wa mugore wawe wagize ati. Oya pe. None wasoza gute? Ibyo bintu ntimuzabishyiremo. Dusoze rata. Shamara. Ubu nicaranye n'umugore w'umugabo wo muri Australia. Chérie, tuzajyana aho muri. Ntabwo nari nabo Okay, umugore. bye. Sawa, muzamu, sawa rero, mwakoze. Ese we, mvuze nuko soza nibwo bwambara umuntu. So nyine murakoze. Ngo ni uwo muri Australia. Hanyuma guys, rero murakoze cyane. Yari njyewe ndetse na Mutoni na Joy. Ntabwo nzongera kuvuga amazina yose ngo Bari gusanga invitation yabo. Hari umuntu wampamagaye arambwira ngo iyo uvuze ngo ufite umuriro, harya ndabivuze. Twebwe nyine. Ngo iyo uvuze ngo ufite umuriro, ngo abantu ngo mutamugira, mutanumva mba ndi kubakomeretsa. Harya ntabivuze, n'utamufite. Wihangane. Sawa sawa, mabega.